Kuri uyu wa gatanu, Ikigo cy'Igihugu gishinzwe guteza imbere amakoperative, RCA, ku bufatanye n'Ubushinjacyaha Bukuru bwa Repubulika y'u Rwanda basoje inama nyunguranabitekerezo yari imaze iminsi 5. Bamwe mu bitabiriye amahugurwa twaganiye bose bahuriza ku kuba hari byinshi batari bazi bungukiye muri aya mahugurwa. Ubusanzwe imbogamizi twari dufite ikomeye cyane ni imikorere y'amadosiye yo kugenza ibyaha, ari nayo dushyikiriza ubushinjacyaha. Nk'uko biteganywa n'amategeko, RCA ifite mu nshingano zayo gukurikirana ibyaha bikorwa mu makoperative, gukuriza amaperereza y'ibanze, ndetse tugashyikiriza dosiye ubushinjacyaha. Imbogamizi ikomeye rero yari ihari, ntabwo twari dufite ubumenyi buhagije. Ubumenyi twari dufite, cyane cyane ko abenshi baba barize ibijyanye no gucunga umutungo, kuko dufite n'indi nshingano y'ubugenzuzi bw'amakoperative, iyo ya kabiri ikaba ari inyongera yo kugenza ibyaha bikorwa mu makoperative. Abenshi muri twe ntabwo twari dufite ubumenyi buhagije bwo kuba twakora ayo madosiye. Impamvu itera ibyo byose ni ubumenyi bukeya mu by'ukuri. Rero niyo mpamvu y'amahugurwa nk'uko babisobanuye. Tunifuza ko ayo mahugurwa yahoraho kugira ngo turusheho kubaka ubushobozi mu kugenza ibyo byaha. Ku ruhande rw'ubuyobozi bwa RCA, burasanga hari byinshi aba bakozi bazungukiramo, cyane ko bari basanzwe bagirana ibibazo n'urwego rw'Ubushinjacyaha Bukuru bwa Repubulika y'u Rwanda. Twari tumaze iminsi dufite ikibazo cy'imanza mu makoperative zidatebuka, zitihutishwa, rimwe na rimwe bakatubwira ko amadosiye yacu adakoze neza. Ubu rero, mu buryo bwo kugira ngo turusheho gufasha amakoperative agenda ahura n'ibibazo bya bamwe ba rwiyemezamirimo cyangwa bamwe abayobozi bayo bagenda banyereza umutungo, bagateza ibibazo mu makoperative, ni uburyo bwo kurushaho kwihutisha amadosiye kugira ngo agere mu bushinjacyaha, agere no mu butabera, ubutabera bugerweho vuba bwihuse. So aya mahugurwa araza kudufasha mu kunoza imikorere ndetse n'imikoranire yacu hagati y'urwego rushinzwe guteza imbere amakoperative n'ubushinjacyaha, kugira ngo dukorane kandi habeho efficiency cyangwa habeho kunoza amadosiye, cyane cyane y'ibyaha bireba umutungo w'abanyamuryango w'amakoperative. U Rwanda rubarura amakoperative agera ku 8200. Kuva muri 2008, miliyoni 3 z'Abanyarwanda ziri mu makoperative.